Mudukurikiye ndabashimiye mbaha ikaze uyu munsi iki ni ikiganiro cyanyu cya Mass Media 24 ntabatindi rero reka twinjire mu kiganiro nyirizina mwe muri hirya no hino mu isi ku mpera zitandukanye z'isi mu migabane inyuranye ndabashimiye kandi namwe bakunzi ba Mass Media 24 mbaha ikaze namwe mudukurikira ariko bwa mbere ndabashimiye kandi nabifuriza kuza kuryorwa n'iki kiganiro uyu munsi rero ibyo tuganira n'ibyubuzima gusanzwe nk'uko mubizi Mass Media tuvuga cyane cyane ku bintu bya social tuvuga ku bintu bya entertainment tuvuga ku bintu binyuranye bibasha gutuma society yacu itera imbere ndabashimiye rero uyu munsi turavuga iki uyu munsi turaganira iki topic ni iyi ntago nateguye ibintu byinshi byo kuganira kuko nzi ko ubundi abantu barimo kuganira nibwo amagambo aboneka yo kuganira icyo navuga rero uyu munsi nuko turanezerwe cyane kuri Mass Media 24 kuba tubakiriye muri studio yacu ahangaha niho ibiganiro bizajya bikorerwa turadukorera n'ahandi ariko uyu munsi turimo turatuninga ibyuma kugira ngo tubashe noneho gutangira gukora akazi nyirizina ibintu byose biri mu buryo kandi ku rwego rushimishije icyo tureba cyane tureba kuri quality kandi tukabaha amakuru afite umumaro tukagana ibiganiro bifite umumaro biteza abantu imbere ndabashimiye rero mwebwe mudukurikira kandi umunsi ku wundi mukomeza kudusangiza ibitekerezo byanyu nkaba mbizeza yuko iyi ngiye ari platform nziza tugiye kuzajya dukoreraho ibiganiro tukazana abatumirwa batandukanye haba muri sport haba mu muziki haba mu bintu byose byaranze amateka y'ubuzima bwacu abakuze mu binyejana bishize n'abarimo babyiruka ubu ngubu twese dukeneye guhuriza hamwe tukajya twongera tugatarama nk'uko twajyaga dutarama kera mu muco nyarwanda ari no kutwungurana ibitekerezo kuko abantu bagiye imihanda yose hari ibintu byinshi abantu bagiye bunguka benshi bifuza ko babona urubuga cyangwa se icyo bita platform bajya babisangirizaho bagenzi babo ndabashimiye rero uyu munsi tugiye kuganira cyane ku byerekeranye mu ncamakeya ibyerekeranye n'ubuzima buri hanze abantu bagera gutya kumva bifuza kujya hanze ariko se bajya hanze bati cyangwa se bajya gushaka ubuzima reka mvuge gushaka ubuzima kuko kujya hanze ni ikindi ni iyi mpamvu ituma wumva ushaka kujya ahandi kujya kureba uko ubuzima bumeze ese waba ushaka gutera imbere ese waba hari inzozi zawe ushaka kugeraho wenda hari ikintu se wenda kiri ahandi kitari aho ngaho uri bityo waba wifuza kugira ngo ujye mu mitwe y'ahandi ujye kugishakisha cyangwa se ujye kureba neza uko babayeho ni ibintu rero byiza ni byiza rwose kubitekereza gutyo ugakura mu bitekerezo ndetse ugakora icyo bita adventure kuko adventure icyo bita kugenda umuntu akasuhuka akajya ahandi ni ibintu byahozeho iteka ryose kuko tuzi ko no mu mateka y'abazungu ntibari kuzabasha kuzavumbura Afurika iyo bataba bagenda so ni byaragaragaye kandi tuzi ko n'abasekuruza bacu bajyaga bagenda ukumva ngo yagiye kugishiriya cyangwa se yagiye kugihe iriya yagiye guhaha i Bugande ibintu nk'ibyo ngibyo byose ni ibintu rero twakuze twumva bikaba ari nta gishyashya kirimo muri ibihe bya none kuko gusa hakaba hari icyo bita immigration cyangwa se ibyo bintu byo kuva ahantu hamwe hajya ahandi biteye imbere biruta uko byari bimeze kuko ubu ngubu none hasigaye hari uburyo bwinshi bufasha abantu kwihuta uziko abantu bagendaga bagasazira mu nzira ariko ubu ngubu bisigaye byoroshye ndabashimiye rero iki ni ikiganiro cyanyu iyi niyo platform yanyu mbibuze ko mudukurikiye kuri Mass Media 24 kandi tuzi ko mudukunda mufite byinshi mushaka kugira ngo mudusangize nyamuneka mbahe ikaze mujye mutwandikira email zacu zirahari murebe kuri ntuza kuri channel yacu email mutwandikire ndetse na telefone irahari bityo yamumashe kudukontakta abashaka gukora appointment kugira ngo bazaze kuganira natwe kuri platform namwe mbahe ikaze muzajye mubikora rwose tuzabakira rwose kugira ngo mubashe gusangiza cyangwa kuganiriza abadukurikiye mubagezaho izo experience zanyu z'ubuzima abantu rero hari uburyo bwinshi bava ahantu hamwe bajya ahandi hari abahava bafite ubushobozi hari n'abahava badafite ubushobozi hari abahava bafite ibyangombwa hari n'abava aho bari bajya ahandi badafite ibyangombwa nko muri iminsi
sorry mubabare ibyo turimo tubona turimo turabona abantu benshi barimo kwambuka inyanja ya Mediterane bajya iburayi mu bigo by'uburayi bavuye mu bigo bya Afrika ese impamvu iri byihisha inyuma ni yihe ese kuki tubona hari ibihugu bimwe byikoreye umutwaro kurusha ibindi ese ibyo bira bihugu bari abantu bakomokamo baba barimo bashaka kwambuka rwa rugendo rukomeye cyane rwa rugendo n'urugendo rubi ku buryo abantu benshi barahapfira ni kiye kishisha inyuma gituma abantu babasha ku bava aho bari bagenda ibyo bintu rero ni ibintu tuzaganiraho tuzabazanira abatumire babisobanukiyemo babashe kutubwira neza uko bimeze ndabashimiye rero mwebwe mwari mudukurikiye uyu munsi mbibutse ko tuzaganira ku buryo bunyuranye ibyerekeranye n'ibyo bintu byose bijyanye no kwideplasa kw'abantu exodus cyangwa exode ni ibintu twaje twumva amateka no muri bibiri birimo turebe ikintu kiri inyuma inyota abantu bafite kuva ahantu hamwe bajya ahandi impamvu zituma babikora n'ibyo bintu byose nabyo tuzabikora urakoze rero ndabashimiye mukomeze kugira umugoroba mwiza mbibutse ko mwarimo dukurikiye kuri Mass Media 24 mukomeze mukore subscribe kandi mukore like kandi mukore share azi kugira ngo ibiganiro byacu bikomeze kubagereraho igihe ndabashimiye rero murakoze mugire ibihe byiza.